Izindi kingo zisanzwe ari z'umworozi wo muri uyu murenge wa Kamubuye witwa Nsengi yumva aho ngo yari yaraye azihakuye bigeze mu gitondo zirara mu rusisiro ziyahindura isibaniro zihagarika ibikorwa by'abaturage bo mu mudugudu wa Muyigi aho ubu bworozi bukorerwa zinototera agace gato ko mu wundi bihana imbibi wa Kanigo ni mu kagari ka Biharagwa muri uyu murenge wa Kamabuye mu karere ka Bugesera no mu kanwa no Ubwo twatunganyaga iyi nkuru umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Kamabuye Rwabuhihi Christophe yadutangarije ko agiye gukurikirana iby'iki kibazo ngo cyane ko atari yigeze akimenya. Reka nkurikirane sindakimenya. Amakuru twahawe na bamwe mu batuye muri iyi midugudu yombi ngo nuko usibye ibikorwa by'abaturage zahagaritse ngo nta kindi zangije kiretse abantu babiri zariye mu buryo bukomeye aba bakaba bakiri ku kigo nderabuzima aho bari kwitabwaho na magingo ubwo twamaraga gutunganya iyi nkuru. Bivuze kubera ko bumaze kwihera zasoje ariko noneho no kuvuga ngo ku masara y'abaturage abayoko nyine abari kumwe ubu niho nyinshi ziri hejuru ku masara ntabwo ziri kugera hasi ariko nyine umuturage yarabifite mu gikari we arimo arazimura zikora hafi y'abantu ubwo ejo mu gitondo nimba bizasubira ntabwo asubira uretse abantu bagizweho ingaruka babiri bari ku kigo nderabuzima ku kigo nderabuzima bari kwitabwaho. Izindi kingo zisanzwe ari z'umworozi wo muri uyu murenge wa Kamabuye witwa Nsengi yumva aho ngo yari yaraye azihakuye bigeze mu gitondo zirara mu rusisiro ziyahindura isibaniro zihagarika ibikorwa by'abaturage bo mu mudugudu wa Muyigi aho ubu bworozi bukorerwa zinototera agace gato ko mu wundi bihana imbibi wa Kanigo ni mu kagari ka Biharagwa muri uyu murenge wa Kamabuye mu karere ka Bugesera. Ariko ndabaza ngo yarepa gatiya hariya kwa bakati.
Ubwo twatunganyaga iyi nkuru umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kamabuye rwa Buhihi Christophe yadutangarije ko agiye gukurikirana iby'iki kibazo ngo cyane ko atari yigeze akimenye. Reka nkurikirane sindakimenya. Amakuru twahawe na bamwe mu batuye muri iyi midugudu yombi ngo nuko usibye ibikorwa by'abaturage zahagaritse ngo nta kindi zangije kiretse abantu babiri zariye mu buryo bukomeye, aba bakaba bakiri ku kigo nderabuzima aho bari kwitabwaho na magingo ubwo twamaraga gutunganya iyi nkuru. Ivuki kubera ko bumaze kwira zasuje ariko noneho no kuvuga ngo ku masara y'abaturage abaya kongo nyine abari kongo ubu niho nyinshi ziri hejuru ku masara ntabwo ziri kugera hafi, ariko nyine umuturage yarabisuye mu gikari we arimo arazimura zikura hafi y'abantu. Ubwo ejo mu gitondo nimba bizasubira ntabwo asubira, uretse abantu bagizweho ingaruka babiri bari ku kigo nderabuzima ku kigo nderabuzima bari kwitabwaho. Abandi nta kibazo ndi kubona. Izi nzuki ngo zisanzwe ari iz'umworozi wo muri uyu murenge wa Kamabuye witwa Nsengiyumva, aho ngo yari yaraye azihakuye bigeze mu gitondo zirara mu rusisiro ziyahindura isibaniro zihagarika ibikorwa by'abaturage bo mu mudugudu wa Muyigi aho ubu bworozi bukorerwa zinototera agace gato ko mu wundi bihana imbibi wa Kanigu. Ni mu kagari ka Biharagwa muri uyu murenge wa Kamabuye mu karere ka Bugesera. Nu muri hanze
Ubwo twatunganyaga iyi nkuru umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kamabuye rwa Buhihi Christophe yadutangarije ko agiye gukurikirana iby'iki kibazo ngo cyane ko atari yigeze akimenye. Reka nkurikirane sindakimenya. Amakuru twahawe na bamwe mu batuye muri iyi midugudu yombi ngo nuko usibye ibikorwa by'abaturage zahagaritse ngo nta kindi zangije kiritse abantu babiri zariye mu buryo bukomeye, aba bakaba bakiri ku kigo nderabuzima aho bari kwitabwaho na magingo ubwo twamaraga gutunganya iyi nkuru. Ivuki kubera ko bumaze kwihera zasuje ariko noneho no kuvuga ngo ku masara y'abaturage abaya kumwe nyine abari kumwe ubu niho nyinshi ziri hejuru ku masara ntabwo ziri kugera hasi, ariko nyine umuturage yarabifite mu gikari we arimo arazimura zikura hafi y'abantu. Ubwo ejo mu gitondo nimba bizasubira ntabwo asubira, uretse abantu bagizweho ingaruka babiri bari ku kigo nderabuzima ku kigo nderabuzima bari kwitabwaho. Abandi nta kibazo ndi kubona. Izi nzuki ngo zisanzwe ari iz'umworozi wo muri uyu murenge wa Kamabuye witwa Nsengiyumva, aho ngo yari yaraye azihakuye bigeze mu gitondo zirara mu rusisiro ziyahindura isibaniro zihagarika ibikorwa by'abaturage bo mu mudugudu wa Muyigi, aho ubu bworozi bukorerwa zinototera agace gato ko mu wundi bihana imbibi wa Kanigu. Ni mu kagari ka Biharagwa muri uyu murenge wa Kamabuye mu karere ka Bugesera. Ubwo twatunganyaga iyi nkuru umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kamabuye rwa Buhihi Christophe yadutangarije ko agiye gukurikirana iby'iki kibazo ngo cyane ko atari yigeze akimenye. Reka nkurikirane sindakimenya.
amakuru twahawe na bamwe mu batuye muri iyi midugudu yombi ngo nuko usibye ibikorwa by'abaturage zahagaritse ngo nta kindi zangije kiritse abantu babiri zariye mu buryo bukomeye aba bakaba bakiri ku kigo nderabuzima aho bari kwitabwaho na magingo ubwo twamaraga gutunganya iyi nkuru ivuke kubera ko bumaze kwihera zasoje ariko noneho no kuvuga ngo ku masara y'abaturage abaya kongo nyine abari kongo ubu niho nyinshi ziri hejuru ku masara ntabwo ziri kugera hafi ariko nyine umuturage yarabifite mu gikari we arimo arazimura zikora hafi y'abantu ubwo ejo mu gitondo nimba bizasubira ntabwo asubira uretse abantu bagizweho ingaruka babiri bari ku kigo nderabuzima ariko ikigo nderabuzima bari kwitabwaho abandi nta kibazo ndi kubona Ubwo twatunganyaga iyi nkuru umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kamabuye rwa Buhihi Christophe yadutangarije ko agiye gukurikirana iby'iki kibazo ngo cyane ko atari yigeze akimenye. Reka nkurikirane sindakimenya. Amakuru twahawe na bamwe mu batuye muri iyi midugudu yombi ngo nuko usibye ibikorwa by'abaturage zahagaritse ngo nta kindi zangije kiritse abantu babiri zariye mu buryo bukomeye aba bakaba bakiri ku kigo nderabuzima aho bari kwitabwaho na magingo ubwo twamaraga gutunganya iyi nkuru. Ivuke kubera ko bumaze kwihera zasoje ariko noneho no kuvuga ngo ku masara y'abaturage abaya kongo nyine abari kongo ubu niho nyinshi ziri hejuru ku masara ntabwo ziri kugera hafi ariko nyine umuturage yarabifite mu gikari we arimo arazimura zikora hafi y'abantu ubwo ejo mu gitondo nimba bizasubira ntabwo asubira uretse abantu bagizweho ingaruka babiri bari ku kigo nderabuzima ariko ikigo nderabuzima bari kwitabwaho abandi nta kibazo ndi kubona abantu batoye. Ibyifuzo by'abaturage ngo nuko izi nzuki zakurwa mu bantu hanyuma abariwe na zo nabo bakunganirwa ku kiguzi cy'ubuvuzi bazahabwa.